Maze iminsi narya akaboga, ngiye ngomba kubaga ihene yanjye, babyumva batabyumva, ngomba kuyibaga uko byagenda, ngomba kuyibaga. Na zino nkweto zakarusha nazo zituma nambara neza, ariko njyewe ihene yanjye ndayibaga, nigera mu rugo ndayibaga neza neza, ngomba kuyibaga. Jewe ndayibaga ku buryo neza n'abantu bamenya jewe ndayibaga. Niko sha wewe bimeze bite? Ya ninywereye agacupa sha. Wakwinyitse se? Werese hano ari mu mugezi. None se ko nubwo uri mugenda wiyemeraga yawe urayibaga ihene ibaga yawe? Ndayibaga sha. Nzi ko nta hene utunze mu rugo. Ndayibaga. Ihene nzi dufite ko ariya duteraniye turi abantu bane. Urashaka kuyibaga uri yawe kuri urimo kuyita iyawe yonyine. Umva je ndayibaga. Urayiyihe se? Sinzi kugusaba imbabazi. Umakiroso. Icupa ntiriguhemuze ngo rigukoreshe amafuti. Iriya hene tuyiteraniye turi abantu bane, twayiguze kugira ngo twese tuyikureho icyo kopra. Kiroso. Ntayo ubaga, iriya hene tuyiteraniye. Umva ariko mubwire, umva se mubwire. Wibagiwe ko iriya hene twayiguze tuyiteraniye turi abantu bane kugira ngo tuzayikureho icyoro, buri wese ayiboneho icyoro. Jewe erega nushaka gufasha nabo batanga. Ariko se mwabagabo mwe igihe nahereye kare mbumva mufite urusaku rwinshi cyane, byagenze bite ko mbona mwenda kurwana? Niko byagenze bite? Jewe ndayibaga. Ugize amahirwe urahageze nawe kaza. Uzi ibintu Kiroso arimo kunkorera. Duhuriye aha ngaha dore nawe mvuye kwishaka twatwaze ihene twayahe. None mvuye na Kiroso arimo yasaze yasakuye. Ngo arashaka gufata ya hene duteranye turi abantu bane ngo ayibaga. Uramuzi ahantu ataha, izi nzu yamugomokeyeho, ihene twari twayiguze tuyifatanyije turi abantu bane kugira ngo tuyikureho icyororo, buri wese azagire yite ku cyo yiteza imbere, ariko Kiroso ngo urashaka. Jokopra wowe Gadugi, je shaka inyama. Wowe Kagabo Jack nshaka inyama. Kiroso tubabarire rwose. Ntatubabarire. Niba ari inzoga irimo kubikoresha ntabwo tuyibaga. Ntayo tubaga. Jewe ndayibaga. Ntabwo tuyibaga rwose. Urabona ukuntu Kadungi agiye arakaye arashaka kurya hene. Kagabo nawe Kiroso muri mubiki. Arashaka kurya hene Kiroso neza neza. Jewe yarasaze koko. Yarasaze. Yarananiye. Ihene y'akabana bane. Uyirye wowe. Wapi no. Umva uzajya unywa inzoga neza ufite ubwenge bigeze aha ngaha. Uva Jokopra. Ugabanya kunywa akantu wawe. Jewe noneho uburyo bimeze. Mufate izanyu muzorore, izanjye ndazirya. Iyo nda yawe irakabije. Ubwo ndanagiye. Naheze. Iriya hene twayiguze.